Hallo hari abahageze bari kumbona ni mumbwire kuko uyu munsi ntago ufite umwanya munini nk'ubushize ndashaka gutanga kino kiganiro ngakomeza akomeze akazi reka ndebe ko hari umuntu wikonegise uwikonegise ashobora kushyiriraho agatima cyangwa akagira gutya ndetse agasangiza bagenzi be musangize bagenzi banyu nabo bikonegite bashobora kuba batarabonye itangazo ryasohotse ejo bityo twihute ikaze ikaze munsi ikiganiro cyitwa kutigaragaza uko uri kwikunda inzira kuvana mu kutigaragaza uko uri ikujyana mu kwikunda mwaramutse mwiriwe bitewe n'aho muherereye ku isi ikaze ikaze fesibuke ndikubonaho umuntu abantu babiri shakira umutoni ikaze uru w'agaciro sangiza na bagenzi bawe nabo bikonekite mu minota nk'ibirinda abantangiye nta mwanya uyu munsi ifite uhagije ariko iki kiganiro kigomba guhita kuko ari abantu cyiza kugira akamaro cyane gufasha kandi kizafasha no mu minsi iri imbere uwa mwunguboni haloo uri aho Eliane umuhire turagukurikiye vora haha mwahahaha uramutse gakuru en erike ikaze ndanezerewe ko mubashije kuboneka ko ubuzima bwongeye kuduha uyu mwanya w'agaciro ngo tube dushoboye gusangira ibihe nk'ibingibi ndanezerewe cyane tudatinze rero ngendakomeje mukomeze musangize bagenzi banyu bikonekite vuba ahasigaye dushyiremo umuriro twige dukure tugere ku byiza bidufitiye akamaro ku rero rero ndi ivete ingabe umwari ukubona nk'uw'agaciro kuko uhishwemo iby'agaciro ndagukunda kuko sobanukiwe neza y'uko wihariye uri ahangaha rero uru rubuga ni urw'abiyemeje kwirenga mu buzima bakagera ku byiza bibafitiye akamaro kandi bifitiye isi akamaro ni urubuga rubuga ruharaniye guhindura imitekerereze kuko ari byo bizahindura ingiro zacu bigatanga koko iterambere rirambye bityo tukegera urumuri tukarabagira tukagera ku byiza bidufitiye akamaro kandi bifitiye isi akamaro uru rubuga kandi rutanga ibiganiro n'inyigisho zifasha abari mu rushako rwangiza nkaba ndi umutwararumuri kuri wowe uri mu rushako rwangiza ahangaha muri bino biganiro nkaba ndi umuterambaraga abo bita aba ndatinze rero ikiganiro cy'uyu munsi cyitwa ngenzendebe hano kitwa kutigaragaza ukuri no kwikunda sinzi niba abarikunde ubungubu barakurikiranye ibiganiro byasotse umwaka ushize ariko mu biganiro byashotse umwaka ushize harimo ikiganiro cyitwa kagatirimba reka nze numve neza harimo ikiganiro nacyo kiza kugufasha kumva neza iki kiganiro nateguye ubungubu icyo kiganiro kitwa ka gatimba kanyihanganira unyakire voila ni ka gatimba kanyihanganira unyakire cyasohotse umwaka ushize kiraza kugufasha neza kumva iki kiganiro cy'uyu munsi ubundi muri iki kiganiro haraza kuzamo inyigisho nayo iri mu kiganiro cya life ya mbere nakoze ngitangira izi life kivuga ku gusigasira roho y'umwana aho tuvuga umwana umwana ibyifuzo bye bitabashije kumva akiri mutoya inkurikizi bigira mu gukura kwe ari ingimbi arimo gushaka akazi mu ma ndetse yewe no mu rushako aha kandi nanone haragarukamo ikintu navuze cyitwa yuko navutse navuze ubushize cyitwa yuko mbere yuko wifuza kuba kuba uwo ugomba kuba we ugomba kubanza kwemera kuba uwo utari we ibi bintu byose biraza kudufasha muri iki kiganiro cy'uyu munsi nk'uko muzi rero mumaze kumenyeraho gatoya ngende uwo muntu ukunda gutanga ingero zo mu buzima busanzwe kugira ngo mbese bibafashe kumva ikiganiro neza inyigisho neza uyu munsi ndavuga ku mwana w'umuhungu si mvuga ku mwana w'umukobwa uyu munsi ndavuga ku mwana w'umuhungu noneho wowe ushobora umwana wanjye uyu munsi ndamwita arani akazina keza k'abahungu mu mutwe. ndamwita ale wowe umwite izina wishakiye uyu mwana witwa ale tugiye gutangira atangiye ishuri ari muri za primaire agiye ku ishuri ageze ku ishuri hari gurupe y'abana ihora iyo yihaye uburenganzira bwo kuvuga hari gurupe y'abana ihora imukritika ale wa mwana wacu arataha agere mu rugo abwire abamurera cyangwa ababyeyi bavuga ati papa mama hari abana ku ishuri iyo ntangiye kuvuga barankwera iyo ntangiye kuvuga ikintu cyose mvuze baranseka abibwira umubyeyi umubyeyi wenda no kuba ari muntu mu mirimo myinshi umubyeyi amwumva amubwire ati uzajye ubihorera yewe undi amubwira ati uzajye ubahunga uwo mubyeyi kubera wenda nibwo buryo azi ni rwo rugero yaha uwo mwana ashobora kumubwira ati uzajye wicecekera ndetse unabahunge rwose umubyeyi akaba yabivuze yabitekerejeho kuko ari rwo rugero ari rwo rugero nawe afite muri situwasiyo nk'iyo ngiyo iyo wihaye uburenganzira bwo kuvuga ikintu abandi bakagukritika akabibwira umwana umwana akongera akajya ku ishuri uko agerageje kuvuga ikintu yewe no mu ishuri ateye agatoki mwarimu abajije akaba afite rwose igisubizo nyacyo yatera agatoki mwarimu mbese yamuhuye ntuzi uburenganzira bwo kuvuga umwana yatanga igisubizo nyuma b'abana yagurupe y'abana ikaza kumukwenda cyangwa ikaza kumuseka kaka kagaruka mu rugo kakabibwira ababyeyi ababyeyi bakamubwira ati jya ubihorera jya ubihorera umwana agasubira ku ishuri yasubira ku ishuri akareba kuzajya akabona yuko guhora yiha uburenganzira bwo kuvuga ikintu bituma bamuseka kandi iyo bamusetse akomereka uwo mwana noneho ikintu azakora ni uko azahitamo azatekereza ati ndabigenza gute ikintu ngiye gukora ngiye guhitamo kwicecekera, nimara guceceka yewe kuko banankweyena bankweyena iyo mvuze n'iyo mceceka ntawe uzankweyena nibatankweyena kandi kuko ndashaka no gukina nabo, sinshaka gushyirwa ku ruhande ngomba kujya muri gurupe yabo nzaceceka banyakire muri gurupe yabo mbashe gukina nabo. bo umwana agatahanye umuntu umubyeyi akazamubaza atese ku ishuri bimeze gutugu umubyeyi nta nubwo aba yaratekeje ati “wa mwana uhora utaka wanjye yuko bamukwena ngomba kujya ku ishuri njye kubaza ababyeyi'' abanuze abarimu hari igihe umubyeyi avuga ati ''ni ibintu namugiriye inama wenda cyangwa ni ibintu bizashira by'abana'' umwana yagaruka mu rugo umubyeyi akumva ntabwo umwana we umwana we agitaka nta kintu na kimwe kibivugaho cyangwa akabaze umwana ati ko ati bite n'intuze na za nshuti zawe zo ku ishuri za zazindi cyangwa uba abandi bo ku ishuri bagukwenaga byagenze bite ahasigaye umwana akavuga ati nta kibazo kigihari ubungubu dusigaye dukina umubyeyi nawe akumva ko byagenze neza ariko umwana yarafashe icyemezo we cyo guceceka kugira ngo atazongera kumva ubwo bubabare ubwo bubabare guhora bamujomba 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 bamuseka wa mwana wacu ararakuze aragiye agiye mu kazi ageze mu kazi ni wa muntu mu nama imana iba yaramuhaye ubuzima ni bwiza cyane bushyira iruhande ibyo umuntu akeneye kugira ngo abashe gukura aba yaragize amahirwe wenda yo kwiga apanze gutya master zikurikiranye ebyiri eshatu sinzi ukuntu azivuga akabona poste nziza ku kazi ariko akaba ari wa muntu inoze mbese igihe cyose habaye ntabyita ngo igihe cyose aha hari mbese nka reyiniyo cyangwa ibintu agomba kuvuga igitekerezo cye cyangwa icyifuzo cye akoresha uburyo bwose inoze situwasiyo nk'izo ngizo arazihunga arazihunga kuko zimwibutsa bya bindi byabaye ni mbese ni ibisa nka bya bindi byabaye ari mu bwana akazihunga kuko atekereza uko bagenzi be bashobora kumukritika iyo bibeshye noneho iyo yihaye n'uburenganzira bwo kuvuga ku kazi igitekerezo cye abandi bakamukritika ni ikibazo kinini cyane ni igikomere cyiza kumva cya gikomere nka cya kindi cyo mu bwana bwe turagiye tugiye munuze uyu munsi simvuga simbiryamo cyane ariko turazamukaho gatoya turagiye tugiye mu munuze mu rushako nk'uko nabwiye ubuzima ubuzima nukuri buguha ibyo ukeneye byose kugira ngo ukure kuko bwamuhaye yari agira masters abona akazi keza kashira ahangaha ubuzima buzamuzanira umugore w'igitangaza mwiza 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 umugore w'igitangaza mwiza uzaba uzi icyo ashaka mu buzima kandi ufata umwanya we ufata pulasi maze are ale uri kumva wa muhungu wacu wa mugabo wacu w'agaciro ariko ucecetse udashobora kuvuga ntuzi udashobora kugira udashobora kuvuga ibyifuzo bye ngo ahagarare mu mbaraga ze asigasira amahame ye ntabwo abishobora akubitanye n'umukobwa wacu reka mwitere reka ngiye kumwita Aline ufata pulasi uzi kuvuga Aline yiha uburenganzira bwo kuzajya asohokana na ba ntuzi n'abakopi intebe n'inshuti ze nyuma y'akazi agende cyangwa muri wikendi yigendere yigarukire igihe ashakiye wa muhungu wacu umukobwa umudamu wacu azajya yitahira nijoro saa yine saa yine n'igice wa muhungu wacu bimuzambye bimurye bimurya agira ngo avuga atarine rero uku kwa nijoro numva ntagukunze ari nahita mubwira ati mfibifiti ariko burenganzira bwo gutaha aya amajoro ntakibananirwa nakoze hanze mbanasohokanye na kanaka ikibazo cyawe ni ikihe ko ugenda ukajya mu nshuti zawe ukajya nka kureka ukajya mu nshuti zawe ukajya kunywa akabavuze gutyo gatoya ale bigahita mu mutwe we ntabwo abisobanukirwa ibimubaho ntabwo aryamye ibimubaho mbese ni nkaho wa mukobwa washu ajombye kuri cya gikomere cya are cyo mu bwana are agahita ahitamo kwicecekera ba bandi bakorana cyangwa babaturanyi bakageza hamwe bakabwira are bimeze bite ko umugore wawe ataha mu ijoro are akarenzaho kugira ikintu na gitoya abivugamo akicocekera akavuga ati nta kibazo umugore wanjye afite na gahunda gahunda zitari zo abeshya kugira ngo akamufure ibyo bintu byose ariko mu by'ukuri are arasufura ubajije are impamvu asufura natwe twabyibaza tuti ni mpamvu ituma are ababara ababara kandi muntu uze mu bwana bwe yarafashe cya cyemezo cye cyo kwicecekera ntavuge kugira ngo kugira ngo mbese uko guceceka bikaba bimurinda nuzi za kiritike wakwibaza iki gituma are wacu rimubabaza kandi yarashyizeho yarashyizeho n'uze sitarategiye afite atitude akoreramo ubundi yari ikwiriye kumuporoteja ikintu kiba cyarabaye kuri ari kimubabaza we adasobanukirwa nuko yitandukanyije mu by'ukuri n'uwo ari we agafata icyemezo cyo guceceka cyo kuba timide akanga kuvuga akareka kuvuga ibitekerezo bye ntibimuri ku mutima kugira ngo yakirwe kandi akundwe n'abandi kuko nicyo kintu kiba kiri mu mutima wa alain nicyo cyifuzo cye icyifuzo cye we yibwira ko aricyo ni uko yakirwa n'abandi kandi akundwa ariko mu by'ukuri si cyo cyifuzo koko nyacyo are akeneye icyifuzo ni uko are yakirwa ndetse agakundwa nawe bwite kuko yitandukanyije nawe ariyibagirwa are azatangira guhinduka abashije observa observation nabivuze no mu kiganiro cyashize abashije kwiyoboseriva agasobanukirwa kandi akakira yuko iyo parti pariti mbese iyo parti icyo gice cyo muri we yanga kimubabaza we mu by'ukuri wacyikoreye aho niho are azatangira guhinduka niyo mpamvu uwushize nawe nababwiye yuko mbere y'uko uba uwo wifuza kuba we ugomba kubanza kwakira uwo utari we na ari rero ni gutyo bigomba kugenda agomba kubanza kujya mu kintu cya observation agasobanukirwa kandi akabasha kwakira yuko cya gice cyo muri we adakunze kimubabaza ari we mu by'ukuri wafashe desi mbese ari we wakikoreye yamara kubigenza gutya umurimo ukurikira umurimo ukurikiyeho ni uko wa are wacu azavuga ati iki gice cyandinze ubuzima bwanjye bwose ni wagikoze ni nge wagikoreye cyandinze ubuzima bwanjye bwose ndagishimira ko cyabayeho kugeza uyu munota ariko ndi mukuru ubu ngubusinyira umwana ndi mukuru ngubu ku buryo ngiye gufata ngewe ubwange icyemezo mu mbaraga zanjye mfite ubungubu ngiye kwiha uburenganzira bwo kuvuga ibyifuzo byanjye ibitekerezo byanjye igihe numva bishakiye. icyo gihe ahari nafata icyo cyemezo azaba atangiye kwikunda kuko azaba yamaze kwakira noneho kwakira noneho kwemera kuba uwo agomba kuba we we bwite atari mu maso y'abandi sinzi niba muri kunyumva neza Eliane manzi haro vinale vinarayi titira titira aha haro ni ibyo ngibyo ni gutyo bigomba kugenda niko ale agomba kubigenza kugira ngo abashe kwikunda kuko ubuzima bwe bwose aba yafashe desiziyo yo guceceka uko guceceka guhishe guhishe muri makeya ubwoba bitari bibi namba kuko byamurinze yari ntuze yari yari ni desiziyo yafashe yatumye akora atitude yamurinze ubuzima bwe bwose kugeza umunsi ahisemo kubibona kubyoboseriva akabibona akabyakira icyo gice cye ntabwo ntagomba kugira ntuze kwirupabirite ntabyita gutya kwishyiraho amakosa ko yakoreye muri ubwo buryo igihe cyose no icyo ni igice cye ni desiziyo yafashe yo gukorera muri ubwo buryo ni igice cye kimurimo agomba gushimira yuko rwose cyamurinze ndagushimira ko wandinze ubuzima bwanjye bwose kugeza ubu ngubu ariko ubu ngubu ndakuzasinyigukeneye ngiye guhagarara mu mbaraga zanjye niho uburenganzira bwo kurenga ubu bwoba mbashe kuvuga ibindi mo mbwire wa aline wanjye ni aline wa mukobwa wacu wa mudamu wanjye mubwire ibyifuzo byanjye ibitekerezo byanjye igihe numva mbishakiye vuba icyo gihe ale azihuza nawe azaba abaye we we bwite azabasha azaba yikunze ni na azabasha kubona yuko mu by'ukuri abandi bamukunda ubwo muri kumva yuko iki kiganiro cy'uyu munsi ntuza gusubira inyuma ukareba muri videwo nasohoye umwaka ushize ukareba cya kiganiro navuze nyitangira, kirimo kagatimba gatimba ka niko unyakire ugasubira muri rayifu nakoze ngitangira, ukumva ibyo navuze kunuze kuri wa mwana ukongera ukareba ukagira ukumva nanone igice navuze kiri muri life na fo nagize nasoye ubushize cyitwa mbere yuko uba uwo wifuza kuba we ugomba kubanza kwemera kuba uwo utari we ibi byose biraza kugufasha kumva iki kiganiro neza hari ikintu mbere yuko ndangiza nifuza kubabwira mwari mwabonye mwabonye ba bantu bagira babaza ni ukubaza bafite inskriputure ntabwo iyo afashe igiti ashaka gukuramo inyamaswa cyangwa guha mbese gukuramo ikindi kintu agiha forume ntabwo yongeraho ibindi bintu ku ruhande ahubwo agenda avanaho avanaho ibintu gahoro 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 kugeza aho abonye forume nziza nziza yifuza yifuza kugeraho yifuza kugeraho natwe nuko nguko kugira ngo tubashe kugera ku by’agaciro biturimo nuko tubanza kugenda tuvanaho ibi bitekerezo byose bihishe ubwoba tugenderamo bidutega iki si ikibazo cyo kuba umuntu ashobora kuba afite amadipulome menshi cyane afite amafaranga menshi cyane ariko kubera yuko agifite muri we ibitekerezo bihishe ubwoba byo mu gihe cyashize agenderaho akagira ngo akaba buroke niyo mpamvu umuntu agwa tugomba kugenda gahoro gahoro tureba aho turi buroke ibitekerezo bihishe ubwoba cyangwa ibyo dutekereza ko ari byo bitekerezo tugomba kugenderaho kandi nta kamaro mu by'ukuri nge yivete bifitiye mu buzima bwanjye kuko iyo mbigendeyeho ahubwo ubuzima bwanjye buba katasitorofe ibyo bintu byose umuntu akagenda avanaho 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 kugeza aho ageze ku byo ku by'agaciro bimurimo akabasha kubisohora bikagira icyo bimarira sosiyete kuko icyo nakubwira cyo ni uko kugira ngo umuntu areme igishya kuko ushobora kurema ikintu ariko wararebeye kuri indi narakurebeyeho cyangwa warandebeyeho ndi gukora kopi y'abandi cyangwa ntarek'ubuzima bukandwara gusa nkurikiye amafaranga ariko mu by'ukuri nakoresha nasobanukiwe neza iby'agaciro karemano bindimo kugira ngo bisobanukirwe neza ni uko ugenda uhinga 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 ubona ikiganiro nkiki ngiki waba ufite ufite burokaje nk'iyingiyi ukagira ikintu yikoraho kuko kugira ngo ubashe kurema ugere kuri nivo yo kurema igishya kitaremewe na mugenzi wawe regasi rega shuti zange inshuti zange kuba wihariye byari bishatse kugira ikintu bitubwira ni ukuvuga ko muri nge harimo ibintu bitandukanye n'ibikurimo uje ahangaha inyuma y'ikamera ukicara ukagira ukavuga ushobora kuvugira mu bundi buryo butandukanye n'ubwa ivete cyangwa nabyo si ubishoboye ariko ufite ikindi kintu ushoboye ivete adashoboye kikugira mbese ko wihariye inike ibyo bintu ntushobora kubivumbura ukorera mu bitekerezo biyishe ubwoba ibyo bintu mugomba kubyumva kuko ubwoba n'imbaraga ntabwo ari imbaraga ubwoba ni imbaraga zitarema kugira ngo umuntu asobanukirwe ibimurimo areme igishya gitandukanye na mugenzi we ni ukuvuga yuko aba yaragiye akuraho yarasobanukiwe byaba itekerezo byaba bindi byose akoreramo bigize bihishe ubwoba akagenda abishyira ku ruhande kugeza aho agiye mu mbaraga mu mbaraga zituje imbaraga z'urumuri imbaraga zirema imbaraga z'umutima kuko ahangaha ibitekerezo ibintu biturutse ahangaha ntabwo birema ibiturutse aha ni nibyo birema aha ni aha ni ibintu bitandukanye ntuyoberwa n'ahantu tugomba kwiga kuyoborwa n'aha imbaraga zituruka mu mutima nizo zirema kandi izirema zituruka mu mutima zitandukanye n'iz'inshubwobo iyo uzi ubwoba bwinshi cyane mu mutwe ntushobora kumva umutima ntibishobora kugutangaza uhora mu buzima bwawe uhora uyoba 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 guhora ukora kopi y'abandi iki undi yakoze gutya na gutya nange ngenge gukora gutya na gutya nanjye ndagera ku mafaranga gutya na gutya gute Kuki ugomba gukora kopi Kuki ngomba gukora kopi y'ibintu byawe kandi uwiteye ko aragushyizemo iby'agaciro bishake ndabishaka kugeza na paka umunsi ku wundi ngende mbe mushya ngenda muburaho nde nirema njyewe ubwange nkuraho nkuraho ntabwo umutima umutima ntabwo ukorana na hano hejuru kandi ugomba kuyoborwa na hano imbaraga za hano n’izo zo zirema nibyo nongeye gusubiramo kugira ngo uzigereho ibiri hano bigomba ugomba kugenda ubyo ubyobseriva usukura ukora isuku usukura inshuti zanjye dusubira inyuma ho rimwe na rimwe subire inyuma ho gatoya ntuzajye ubona ibintu bya wicare utekereze ibiri kubera mu buzima bwawe ntabwo waremewe gukurikira abandi ntago waremewe kuba igicucu cya mugenzi wawe kujya mu gicucu cye ni ibyo ngibyo nifuje kubaha uyu munsi ikiganiro cyabaye kirekire cyane kurusha uko ahubwo nabitekerezaga mu myihangane rwose ubutaha nizere ko cyabagiriye akamaro kandi kizabagirira akamaro ndagushimya cyane ndakunezerewe wowe wabashije kwigomwa uyu munsi iyi minota kugira ngo ubane nanjye muri kino kiganiro musangize bagenzi bacu nabo ubutaha ku wa gatanu mu masaha ya saa tanu ahangaha i burayi saa sita mu rwanda bazabashe nabo kwikonekita tuzabe turi hamwe ndabakunda cyane muri aba agaciro tw'ireme twireme tugere kubjya agaciro tureme tuba urumuri nibyo ngibyo nababwira ngaho janelette wiriwe neza ngaho mugire umunsi mwiza kandi ntibagiwe hari abantu banyoreje mesaje bambwira ngo ubu ufite ekuteri ngo birashoboka yuko hari abantu bakudikita bakubwira ibintu uza kuvuga shuti zanjye ntabwo ariko bimeze nta muntu ibyo nza kuvuga ibintu byanjye bituruka hariya ntabwo bituruka hano ahandi igikoresho nta muntu nzita shyiramo ekuteri zanjye kuko ubusanzwe mu buzima ndi umuntu uvuga gahoro ntago ufite ijwi rigize riremereye cyane iyo nashyizemo ekuteri mvuga gahoro iyo nzishyize muntu kuvuga ko nabasha ngiye kumva ijwi ryanjye ndasakuza iyo nsakuje rero nibwo abantu n'ebwe mubasha kunyumva niko ubundi bigomba kugenda mu buzima busanzwe ushobora gukoresha ijwi nk'iri ngiri kuri ngewe byantera umutwe ariko ngomba gushyiramo ekuteri kugira ngo numva ijwi ryanjye ibyo ngibyo bifashe kugira ijwi mbese byisumbuyeho ku buryo mubasha kugira kunyumva neza shuti zanjye mugire wikendi nziza cyane mutekereze ntekereza ko iki kiganiro hari benshi cyiza gufasha bakabasha gusobanukirwa ka gahinda kabo aho gaturuka na cya cyifuzo cyabo bashyize mu mutwe ko mbese ko nibakorera muri buriya buryo aribwo abantu bazabakira mbese bazabakira kandi bakabakunda ariko ko mu by'ukuri atari ko biri icyifuzo nyamukuru ni uko bikunda bakiyakira ubwabo ubwabo bakemera kuba abo bari bo bityo bazaba bikunze ahasigaye babashe no kubona yuko abandi babakunda ngaho mugire wikani nziza cyane ndabakunda musangize bagenzi banyu iyi ntuze iyi life y'uyu munsi nanjye mu kanya ni nza kurangiza akazi ndaza kureba ukuntu nza kuyishyira kuri ntuze kuri yutubu ntuze fesibuke yo bita byikora nta kibazo ndabakunda cyane cyawe